Mwiriwe, Kanyi. Gira uti muraho, umaze iminsi ubahera. Turi mu gihe cy'ihinga se. Nari ndi mu mirima yanjye, ikindi nafashe umwanya wo kwita ku matungo yanjye. Sinyazanye. Amaki? Amasezerano y'ubwishingizi bw'amatungo yanjye. Ngo ki? Hey, Ibyo biri. Ngaya se ndayazanye, ndababeshya se ngaya? Njyewe ibyo nabivuyemo pe, nigira mu bintu by'ubucuruzi, kuko nabonaga ibintu by'ubuhinzi n'ubworozi byarantezaga igihombo hejuru y'uko ibiza bya Aha, Kankindi, Kankindi, shyira umutima hamwe. Ubu leta yatuzaniye nkunganire ku bwishingizi ku buhinzi n'ubworozi, aho kwishyura 40%, nawe ukishyura 60 asigaye. Ibyo nibyo yise rero tekana urishingiwe, muhinzi mworozi. Yego ra. Hey! None barishingira ikirere? Mbaza ngo barishingira iki nyine. Dore mu buhinzi barishingira ibigori, ibirayi, umuceri, imiteja, utibagiwe n'urusenda. Ngaho. Hanyuma mu bworozi bakishingira inka z'umukamo, ingurube n'inkoko. Ngaho. Umva nkubwire, ndabisubiramo pe. Uyu urumva se ahubwo umuhinzi mworozi atakize? Umva, ndabisubiramo pe. Gahunda ya leta y'ubwishingizi bw'ibihingwa n'amatungo Tekana Urishingiwe Muhinzi Mworozi ishyirwa mu bikorwa na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, MINAGRI. Ku bindi bisobanuro hamagara umurongo utishyurwa 4127.